igikoresho ugomba kutazibagirwa na rimwe muri cya gihe uvuga ngo ngiye kwaka akazi, ngiye kwakubukira akazi, mbere na mbere ugomba kwitwaza iki gikoresho. Iki tukita ruro, nicyo kigaragaza wa muntu ugiye gusiga amarangi. Iki ushobora kuba ugitunze mu rugo iwawe muri cya gihe uvuga ati mwene nta kazi ngiye kwaka. Ntabwo ari ngombwa ko uzagitunga ari uko ugiye kwaka akazi. Ushobora no kugitunga uvuga ati ngiye nzajya nisegera utwanjye cyangwa se ngiye kujya nikorera akazi kanjye. Ni ngombwa rero ko ugomba gutunga iki gikoresho tukita ruro. Nicyo gisiga ku rukuta gutya ku mubiri, ku rukuta nyine ku rukuta ngaha ugomba kuzaba ukitwaje muri cya gihe ugiye gusaba akazi ari ubwa mbere, cyangwa se ugiye kwishansiye ari ubwa mbere ugiye gusiga irangi. Ugomba kwitwaza iki gikoresho tukita ruro. Ikindi ugomba kwitwaza muri cya gihe ugiye gusaba akazi, ugomba kwitwaza aka ngaka. Aka nako ni akaroso ushobora gukoresha muri cya gihe aho iki kitageze, aho kitagiye kigera ugenda uhakoresha kano ugakoza mu irangi ukagenda ukoresha mu kano. Iki ni aka nako ugomba gufata, ni akaroso. Aka konyine ntabwo wakagira ngo ugende ujye kwaka akazi, nako tuzongera mu gutaha tubabwire icyo aka karoso nacyo kamaze, kuko kenshi aka kamaze kuba ngo ugenda usiga n'umuntu aho bitageze. Hari n'ahandi gasiga ku buryo kuba gafite konyine wabasha no gukora. Ikindi gikoresho ushobora kuzaba utibagiwe ni iki ngiki. Iki nacyo ni akaruru, ariko nako nzababwira aho tuzagasigisha, cyangwa se tutiriwe dutinda amagambo, aka tugasigisha ku nzugi zirimo giriyaje cyangwa amadirishya, kugira ngo ibintu bigendemo neza kandi ibintu byihute. Mbere twajyaga dukoresha ibi ku madirishya cyangwa ku nzugi, ariko mu iterambere uko rigenda riza kugira ngo abantu tugire vuba vuba, kugira ngo dukore akazi kihute, ufate kano ukagakoza muri rya rangi, ubundi ugacisha ku rugi bikihuta cyane, ukava mu nzira ku buryo umuntu wese waguhaye akazi abona ko koko uri umukozi uri gukora. Ikindi gikoresho nacyo ugomba kuba ufite ugiye gusaba akazi ari ubwa mbere, ugomba kuba ufite aka gakoresho k'ingaka. Kano gakoresho mureba buriya ushobora kuba ateze ko nkabona n'abantu badoda inkweto aribo bagafite. Oya, ntabwo aka aribo bagakoreye, kaba kitwa coupe mastique. Iyi coupe mastique nayo nk'umuntu ugiye gusiga irangi cyangwa umupente ugiye gusiga ugomba kuba gafite. Aka ko ni ingirakamaro kuri cya gice nababwiye tuzigana kindi ku bantu bazaba bari kugenda babimenya. Tuzabyiganaho tubabwire ikintu aka kantu kamaze cyane cyane. Aka ni ingirakamaro ku muntu ugiye gusiga irangi, ariko ku muntu w'umutangizi we uri gutangira gusiga ugomba kuba gafite. Ni ka kantu ushobora kuba mbere na mbere ugiye gusiga irangi ugasanga hari imyanda iriho, ukajyahanaguza ugakora ya myanda igiye iriho kuri rwa rukuta ugiye gusiga. Cyangwa se aka ngaka ushobora gusanga aho ugiye gusiga hari imyenge irimo, wenda nk'urugero nk'iyi ngiyi, ugafata kagasima cyangwa se kagasitiko, cyangwa se kagasitiko ugiye gukoresha agasima cyangwa akamasitike. Bamwe bavuga stiko cyangwa abandi bakavuga masitike, ariko masitike zo ziri ubwoko bwinshi, niyo mpamvu bamwe dukunda kwivugira stiko. Kubivuze stiko niho uhita umenya icyo ari cyo, kuko masitike ushobora kuba masitike bakibwira ko ari masitike y'ibirahure, ushobora kuvuga masitike bakibwira ko ari masitike y'ibyuma, ariko twe tuvuga stiko. Aka rero ushobora kugafatisha uri gutera masitike ku rukuta hahandi harimo imyenge, cyangwa se bagiye batobora, cyangwa se uri gutera stiko cyangwa uri gutera agasima handi bagiye batobora. Iyi niyo coupe mastique, nayo nicyo iba imaze kenshi rimwe na rimwe, ariko hari n'ibindi imaze nzagenda babwira mu kindi gice tuzakurikira. Okay, aka nako ugomba kuba ugafite muri cya gihe ugiye gusaba akazi. Ushobora kumbaza ngo ese aka nako nzakamaze iki muri cya gihe ngiye gusaba akazi? Aka nako ni ingirakamaro cyane muri cya gihe ugiye gusaba akazi, ariko nk'umutangizi nawe biragoye ko kano kantu ushobora kukagira umuntu uri gutangira. Iyo uri gutangira rero kenshi ushobora n'akakuba utagafite, ariko bibaye byiza wakagira, kuko nako hari aho uzagera usanga ugiye gutera akamasitike nyine ku rukuta wenda rutameze neza, bigusabe ko ukoresha kano cyangwa se gutera ya stiko. Aka nako ugomba kukagira, kari mu bikoresho ugomba kugera muri cya gihe ugiye gusaba akazi uri mutangizi. Ariko kenshi aka nako nzababwira icyo kamaze mu gice kindi gitaha n'uburyo tugakoresha. Aka nako bakita budumara cyangwa se bakita igipande nyine ku bantu babimenyereye. Nako ushobora kugira ni icya masitike ariko cyangwa se icya stiko, nacyo nzababwira icyo bimara
mu kindi gice gikurikira. Ikindi gikoresho nacyo utagomba kubura muri cya gihe ugiye gushaka akazi, iki nacyo ntabwo ugomba kukigura muri cya gihe ugiye gushaka akazi. Iki nacyo ni ingirakamaro cyane, ariko cyane cyane nk'umutangizi nubwo icyo uzakigira umutangizi ntabwo ari ngombwa cyane ko ubu iki ngiki wigirirwa bikugora ugiye kugishaka. Ni byiza kukigira. Iki ni igipande nacyo cyo gutera oromasta, ndetse n'ahandi ushobora kugikoresha, ariko kenshi na kenshi wowe nk'umutangizi ushatse ikintu wakirirwa wivuna ujye kugishaka. Ariko biba byiza ko nacyo gifite, byaba byiza cyane kuko burya iyo ibikoresho iyo bifite bituma ugenda usobanukirwa ukamenya icyo cya gikoresho kimara. Ndakeka rero muri kano kanya ibikoresho bimwe na bimwe uri kugenda usobanukirwa ibyo ari byo n'umumaro wabyo. Nababwiye ko iki gitera oromasta, ugomba kuba ugifite ugiye gusaba akazi. Mbabwira ko ugomba kuba ufite iyi ruru. Iyi ruru ugomba kuba ugifite muri cya gihe uri umutangizi ugiye gusaba akazi. Utayifite ushobora kugerayo wenda ukaba wayigura ugiye kuyigura, ndetse nababwiye ko ntabwo bisaba wowe ugiye gusaba akazi gusa, ndetse nawe ugiye kwigura akarangi wo mu rugo ugiye ugasiga, iyi nayo wayikenera cyane. Nuko iyi nayo ni igikoresho ugomba kugira muri cya gihe ugiye gusiga akarangi. Nababwiye ko aka nako ni akaroso ugomba kuba ugafite muri cya gihe ugiye gusiga irangi cyangwa se ugiye gusaba akazi. Ushobora kuba utajya no gusaba akazi ariko ugiye gusiga. Iyi nayo ni coupe mastique, nubwo ubona abandi bakora inkweto baba bayifite, ariko si ngombwa ngo bari bo bonyine bayifite, nawe ni byiza cyane ko ugiye gusiga irangi ugomba kuba uyifite. Nababwiye ko aka ni akaroso n'akaruhu gatoya nako gasigwa, nako ni byiza kuba ugafite bikakugendera neza. N'iki nacyo nababwiye ko ari ngombwa ko ugomba kuba ugifite, ariko nabwiye ko mu kindi gice nzababwira icyo iki ngiki kimara. Mu bikoresho rero tumaze gusobanukirwa ibikoresho uko bimeze, nuko dusobanukiwe ibikoresho ndetse n'amabara y'amarangi amwe n'amwe ushobora gusiga mu nzu. Ndakeka rero turimo twiga nawe tureba, kandi nababwira ngo ndetse bishoboka uyu ni umwuga uwo ari wese agomba kwiga, ni akazi. Kandi tunababwira ko mukeneye abakozi bo gusiga irangi turahari, turaza tukareba ku mazu yanyu, tukareba mukaduha akazi tukabakorera, kandi tubikora neza kinyamwuga, ntabwo ari ukwigisha gusa. Ntimuzibagirwe kuduha akazi ko gusiga amarangi, turabikora neza kuko ubu muri iyi minsi inzu zanyu turaziryoshya bikagenda neza. Mushaka rero kuduha akazi mwaduhamagara, cyangwa mushaka kwiga nabwo mwakiga, nuko tukabakorera muri iyi minsi tukaryoshya umujyi tugiye turyoshya, ibyaro tukabiryoshya, nuko ndetse na bigo bikomeye tujya kubikorera. Muduha akazi rero, muduhamagare muduha akazi dukomeze kubakorera. Nubwo twigisha nta n'akazi nako turagakora, tugenda nyine byombi tubigira ko n'aba bandi twigishije iyo bikunze akazi tukakabona, nabo tujyana kuri tele tugakorana. Mukomeze rero muduha akazi tugendane, kandi ku biciro nubwo byahenze nyine bigoranye, ariko ntabwo twebwe duhenda. Nuko kandi mukina amarangi meza nayo hari aho ari tubarangira ahantu amarangi aboneka ku biciro byiza. Mu minsi iri imbere na mu bindi bice tuzajya tubashyiraho nyine mushobora gukora amarangi, naho mushobora guhamagara ku biciro byiza ku buryo bakorana n'uruganda. Nabyo tuzabibagezaho mu bice byacu bikurikira, nabyo turi kubitegura neza. Ariko nimuduha akazi dukore, tubasigira amarangi, tubaryohereza amazu, ndetse turanahadekora neza ku buryo bushoboka. Ibyumba by'abana turabikora, bya bindi mubona biba bitatse neza, ndetse mu byumba by'ababyeyi nabyo turabikora. N'umubyeyi ugiye kubyara icyumba cye turakimukorera neza kikaba gikeye. Nuko nimuduha akazi, Imana ikomeze ibarinde, turabakunda. Shalom shalom.